Sky tu tukumvikan. Mfasha kuri amorine tape byibura. Amasegonda abiri. Amasegonda abiri. Apfuye. Oya naribi. Bataza kugira ngo bashyizemo ngiryinja. Shamusura mugoye nawe. Oya arabikoze bro kandi yarabazwe. Urakoze cyane. Ambara linete zawe. Ibintu giye guko. Nurabona platine yakuye mu pira kuri stage. Nurabona Rick Ross. Melodie abanyarwanda bavuga ngo uhakanunoza kuramo umupira utwereke ko ntango ufite. Kwe gushaka ingingo ndenge. Imana ufashe microphone. Urasiramuye. Yego. Ngaho dushoneshe. Peter. Oya Peter, gabanya magambo. Yego. Mbanze uhumeke. Uri kujya mu byo kujugunyamo nawe. Oya. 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 Kampi hano. Ako gwa rufite koko. Oy, ari je watwa takagatamo. Oya na afa. Nureke kuswa. Oy. Nuswa takagatamo na urakuramo. Eh. Ariko nanone byabari. Nibyo. Ngo nuswa kamero diwe aragatamo wo kurema. Eh. Wigeze uterwa indobo kubera ubukene. Eh, big time. Hari urwego watekerezaga ko Medina de Beni bazageraho bakaba baragutengushye. Nawoze mbabwira ni babona warashaje ukanga kundi kandi ntabihakana eh cyabenye ukaye bivuza gifite gusa wine zihenze nizishaje ko nawe ufite ibimenyetso by'ubukure uruhara ninda ariko uruhara rwabona kabara kubisama gakanta nti wamenya The Choice Live ndirimba ya Melody Rise ya Gospel Yeah, merete turazanye shobora kubatanye ubukwe ko twatura. Eh, murazanye ko nanga. Umutumirwa uri ukurikiye wise umwaki. Cyampa nka Kristo cyacyana cyarakuze. Ngo muziranye. Turaturanye. Kanombe. Hari n'umushinga ufasha abantu bishoboyemo gake twakuranyemo. Amba gumahoga. Umushinga ufasha abantu bishoboyemo gake. Ngaho muri rimbura urabinyegeza ture ko udafite icyari. Ture ko udafite icyari. Rimbura urabinyegeze. Ayica mitam gikore. Eh. Sa niba baturanye ntacyo ari bagira. Reka tubirebere hano. Mu pianiste ndabona ameze nk'umuntu uhuye n'ikibazo gikomeye. Ntabwo nyibuka neza. Abaturanye. Kandi wasanga happiness ayizi. Happiness uyizi. Uyizi. Ndayizi ariko ntabwo nyibuka neza. Ntabwo yibuka gufasha. Yafasha. Amanota zura yazi. Ya urabinyegeze. Ngo nk'umusozi uhagaze hagaze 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 Those are my problems but my God is bigger than everything Na nyogokuru yavuze ko wagiye umugende imbere Dukeneye ka repetition ntabwo nababeshye Ubundi se mumeze mute mw'abantu ndagishimuse turicanye kiganiro ndagishimuse nk'uko Shareka baze se ruwa mwana amazi yitaye uramwibuka kuki mushaka kumusezerera amasaha yagiye kugira ngo guma tegereje kandi minota isiga yari yibindi twamureka kikomereza niba amagambo kereka niba ashaka kwicara ari akabumuka twamwongeramo uramwibuka sawu erga natwe amasaha yagiye ndamwibuka twabanaga muri compassion yeah arishimye koko Gaho je ndere ndirimbo yirepete urabona ko urabona ndamuzi yarakuze ndakuruta sibyo ra eh yari mu bebe kabisa yarashaje nizere ko utarashaka mbado oya kugikisi udashaka kwashaka yabashatse muragi yageze ngo giye kumubuza umubwire uti oya oya haracyari kare sibyo nabone yaye oya haracyari kare yaba yihuse ndakumva mero kabije kumubujije Mwanzo yakoze ubukere yarabonye yadivorushije. Abahanzi bakagorwa bate. Ibi babayeho bita biba rusange. Nase kuki utavuze ko abandi babukoze bikomeye bishikamye bana bagabiye. Why? Ibintu bigenda neza ku mpande zimwe ahandi bikanga ni ibisanzwe. Cyane cyane ko njyewe ntanahamenya ko bita ibintu muri kuvuga ari byo kuko Nyirubwite nabonye avuga ko bitabaye ibisigaye byanyu bujajwa. Ngo yanze kumvira inama za genge. Gengo? Eh. Oya kuna abahanzi bafite umuco wo gutuka abanyamakuru. Nyuma yuko uwambera twise umusazi abasazi. Yatwise abanyamakuru. Nese nyina makuru rata iyo yivugiye ko yatangaje. Niko yabaye. Nyina makuru. Melody ukomeje gutuka abanyamakuru bita injajwa. Muretse gatoya.
Ega irondo ryivanze n'ibisamba abisahira ndane. Eh, no no nyibakinje gaje muri bisahira. Buretse umva nyine, abanyamakuru, abanyamakuru barahari turabona. None bazatu tumaze kubivuga. Abanyamakuru barahari turanababona. Ko hazamo nyine nabandi bantu batari abanyamakuru. Yewe we. Nabo bakwenda. Wenda sinjya nivanga mu bya pote. Tunziza pe. Warasenze suburiki. Use kwambara inkweto nziza ni gitangaza. Buryo se wayi, kuburyo se wayingabira? Tutitaye ku kavumbi wenda. Oya, garagaza iyi. Oya gatereka hasi babereke. Se yabura base yawe natapirimo. Urandi kureba ikibazo mfite ni ibirehengire. Ko kwitankwira se? Yego oya. Kwita ntashyiramo matapida. Ariko pita. Kuburyo akuru muhanzi iminkweto mu kiganiro. Gusaba se noneho ntago nizeye neza amasogisi nambaye kwa bereye kamera. Atwendo raza kuyima Andy itahije ura wendo raza kuyima ikiganiro kirangiye nanye nge nirahira ntuwangabiye wenda sinka nkabandi zamuno gatiturebe nimbuto bitakugona ahantu mvuye oya pari nkwe ahantu mvuye so byabereye singise ahweto nziza mu mateka wowe urayihindura ariko baga ari nkazarine ko iki kiganiro ko kiraza kunsiga mu bibazo atangira ngo wahindura neza singa za rinete za Irene Irene agira rinete yambara buri gihe hari ibintu biba bihenze hari ibintu biba bihenze ku buryo niwe wabisubiramo ariko hari inkweto ifite agahinda y'umweru iki kiganiro ntabwo kiri gukunda kuna yibonye nangirira dore dore kama kudufatikanye musezerere redi yigire mu murimo w'Imana kugira nange mumbaze kuba nitaye irangwe twaririmba urwo yabonye ko katari mwe nkweto inkweto batwaye iki Dominic Nick yagiye ama se yabonye byinshi irangweto nayivuze urwo yabonye ubiri ntago ari bati ihimbye indirimbo iryo ntago ari bati aracyagaragaza cyangwa cyangwa iki kiki cyabamaye cyamamaye stirirwa se isigaye ikora amashe kira yakora bakayambara reka mu bare manse ze redi itahire nibyo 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 byiza kuko ntago byaza gukunda nabizi Edina n'abagenzi bawe reka tutumwe amasegonda nawe yaba 30 na happiness umuha amasegonda sibyo happiness yazina ni ryiza me amoya amasegonda nibyo edie yaso yavuze live recording yizabera na izabera turifuza kuzabona abantu baza mu gitaramo cyawe rata indirimbo za umuntu ashaka kuzibona yaziri yazibona he ya YouTube channel yange yitwa Edimuramyi Spotify yeze iHeart Radio hano hose zirahari okay akwishura amazina ya Edimuramyi happy ne waramutse sha ntukanyuzura bari yego nicyo ushaka kubwira abantu dusoza ushaka kubashimira ko natwakiriye bijya gaciro mana wamugisha yego ndaryibuka se umutoni wase nibyo umutoni wase niko witwa minota icumi yonyine nako mu masegonda icumi tuguhaye sengera ikiganiro tugiye gukorera hano mpite mwigendera mu masegonda icumi rwose ntuyarenze ndarivugira ariko ugire n'icyifuzo washyira imbere y'Imana umva ukuntu shitani agenda usabira melodi usabire melodi ntugire abandi usabe shitani umva ukuntu agenda yataka abantu ngo senga amagufi amasegonda icumi tayimukipa ifite umwanya arigamba n'umunini kumwuka umuyobora uri kuyavugiramo buri kuva twagera kumwuka kuyobora Munsi wa patekoti muri ya Petra bwo kubishidikanya hora banza ari ubwa mbere ugiye kubikora kimana yacu banigira neza turagushimiye kuko umunsi mwiza duhaye tukagira hano hantu abadutumiye baho umugisha natwe twahagezemo n'iwacu tugiye uturinde mana mu manda tugiye kujyamo n'abasigara hano ubabere imana ubayobore muri byose mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha. Asante. Twagaruka none komera cyane bwana Itahi wacu Brice. Yego yego murakoze kunyakira nkaba naherukaga hano kera narimba kumbuye. Igihe. Nanyuma rero mumbaze ngo mbonye harahindutse iki? Harahindutse iki? Igengo yose yateretse ubwanwa mwarasokoje reka reka sinababwira. Ariko sha.
akaba ikwende. Macho. Ari ni yaterambere tubonye. Oya urebye. Kuko ibindi abantu batabibona ndi kuvuga ibifatika ibigaraga. Nitwaje akantu kagakombe nzajya nsomaho gakeye gake. Yego nta kibazo. Icyo nzi nuko ntago wapfa kuzana urwagwa muri studio. Gusa somaho nta kibazo agakofi nta kibazo. Ibintu byo kurara amajoro buriya biratwica. Isa abandi bahanzi bakomeye mu Rwanda ko bafite ibinyobwa bamamaza cyane cyane abo muhanganye. Wowe wamamaza iki? Cyamamaza da? Ni njye wabarangiye uko babigenza. Ego. Izese metre na jeri. Areka ta. Ngo muzaza ngo yaravuze. Ngo ngiyewe ngo ntago nguri amuriga kugira ngo twitandukanye. Ngo ari kwamamaza rufuro ngo rekana amamaza rike. Oya, ukambabwirije kuri. Tuve mu bintu byo kuganira ku bantu. Tsiganira uno kugitangiye koko. Pita nawe rero buriya. Abantu ngo bakira hafi ngo barimo kwibaza rikera. Bora Pita nawe. Babona bigenze biteze. Ntago mangusuzugura imbere yo muhanda. Ngo nisabira abatekinisiye ngo bakiremo Soweto n'inyu. Buriya ntago mangusuzugura. Ntago mangusuzugura imbere yo muhanzi. Bakiremo ariko maze gusasa. Ubyo nabyo. Tutagira ikiganiro mu byuma. Ese amamaza nibyo. Soweto numva gutya. Ninde ngo bashire Soweto mu byuma byari inyuma nibyo navugaga. Nibyo navugaga rwose. Hari iteranya rero bashiramo bashiremo zitu muri iki cyumba nari iteranya n'ese muhanzi yamamaje icyuma bitwaye ibyo bintu muri kuganira cyane ko wenda ashobora kuba nakora sport akoresha icyo cyuma eh okay ibyo bintu muri kuganira rwose mbaye ntandukanye nabyo muhanzi nzo cyamamaza se wabaye iki kuzigaho igira ubwoba nago ngira ubwoba ubwo ari ikintu nsiga ibintu nkabona biri inyuma cyane umva ni iteranya Gusa wine zihenze n'izishaje. Ko nawe ufite ibimenyetso by'ubukure. Uruhara. Ninda. Ariko uruhara rwabona kabaro kubisama gakanta ntiwamenya. Ukomeje kwirata kanta. Urabona ko utamenya. Erega nawe haza afite pink nk'iyo yawe ntukiyemera n'ibyisekere. Niho nawe ugana. Ntukirata n'ibyisekere. Ariko urabona natangiye umuziki mwe batagifite dread. Ngo nasendere ngo yari azifite ngo noneho ngo uko bagenda ngo bajya ngo mu magumaguma ngo yagiye abanza ngo cyane tutaraza ngo yabyuka muri hoteli ngo imwe igasigara ku musego kugeza amagingo ye ko mumubona nanaboneraho kumusuhuza hiti buriya ndamwemera international hit ndamwemera hiti ni uwadanje nigeze kubivugaho hiti buriya niwe muntu wa mbere watumye mbona ko gukora indirimbo mu cyongereza bishoboka Beri yaciye kuri CNN. Hi aravuga ati buriya dufatize ku mugi tuyishire mu cyongereza. Tubikorana ngiyewe na Senderi n'undi muji witwaga niba Aristide. Aranshi ufite piano. Uyi warufego. Warufite akantu gutya kumenyo kwaje. Ibiboro turabikoze turacapurishije. Sukura umugira baye mbona Senderi indirimbo y'icyongereza ya mbere irabonetse. Itambuga ni sha Bruce Melody. Icara wicaye uhise. Urize. Ndize. Uramenye ndafashe. Twagiye. Nuko nguko mwagiye mutangira kumva. Ariko Filipita duhura bwa mbere ni umuntu wa mbere wambwiye ngo Ngumani ngo ari jambo ngo yashyize mu ndirimbo Ngumani ngo rirampofora. Rirenze n'ubundaryibuka. N'ubundaryibuka. You got me hypnotized. Urumva ko guhera icyo gihe ngende ni umuntu birebera ku rwego rwo gutamutura utwongereza n'iki. Ariko sha, hano abantu babera abagome
Mwakaza wangwa, mwani za Sasha. Mutu kwa njilatu kwa sinabaga nashiza muturiri imo natuwa you complete me nasoye. Nibatu menye natuwa kateri na bijosi. Nago bijia sabato mwagache. Makuwa njere bakamufata bakamu manura. Ariko inkomoko y'ibyo bintu byose umuntu witwa Senderi niwe watumye mbona ko ibyo bintu bishoboka kandi yarabikoze birakunda sukura umujyi bwitwa gukimo cy'ongereza clean up our city make Kigali beautiful for our Rwanda to develop bakomeje kayiri mamero clean up our city clean up our city make Kigali beautiful for our Rwanda to develop ikintu kuri cyene sana yo cyene ni barayikinye reka bo buri aba babyumva bakabona atari imikino bizima mudukorera isoko rero abantu babona ariko biki kiganiro kirarangira oya tugereze kwita indirimbo yawe ngimuhana inyuma mbere yuko tuyivugaho nyamara ntawe mbona irimo ho muhariya irimo da Soweto, Soweto. Irimo rukivanze na rogo. So choice. Soweto. Ni so choice ntaga ni Soweto. Mujyageze yabureka mu igaragaze cyane Soweto. Ibugira cyari urumva. Ngo ari ifashe. Ngo bona umutekano wa city udahagije ngo uravuga uterekana itwarire mu bicyane wanje. Wenda aro na city yari. Eh, bibire kambe vuga ndi seri. Burangiye iyo umuntu azanye iminzego bashaka ko ibintu tutangira kubigira serie kandi nari naje hano. Numva turi buganire turi zakisinza ariko ubwo bizanye ntago nagusuzugura uri grand frère CTU ni urwego rw'umutekano nyine ushinzwe kurwanya iki terabwoba mubi rero we ntagari ni urwego ni umuntu ushinzwe gucunga umutekano wanjye nk'umuntu kubera ko rimwe na rimwe iyo turi ahantu hari abantu benshi abantu baraduhutaza abantu nyine icyari cyo cyose gishobora kuba ibyo rero ntabwo ariko kazi ka CTU ntabwo bireba ibyo ngibyo ireba ibintu binini binini utuntu duto nk'utwo tuba dufite natwo abandi badushinzwe ibibazo twabyinjiyemo turi no kuri Soweto ni indirimbo nziza ariyo buriya ni hestile ni amapiano ni amapiano amapiano ikintu njya numva abantu bavuga ngo nuko arijya kujyana aho utaza akakugeza utaza hari ukuntu agutwara nyine kubera vibe abafite wabishaka utabishaka ugashiduka yakugejeje ahantu n'ubwa mbere icyo nyumvise bwo wenda wansobanurira neza ibyo ari byo wenda kugira ngo ntazashiduka nayo byi wenda kose wari kuze kundekanire kure turi kwiganira turamaniga isanzure ntubyegereza umutima sibyo ngenda kumenyesha ko ntubyegereza umutima urabizi ko brages baho subizi ndabizi nawe uje zikora numvisha wara babajijwe nakantu ka DJ ngo batakize kuri lenzo karabubabaje koko oya Philip itakora indirimbo na lenzo arangije ka DJ akishyireho wenyine kuri lenzo mo DJ Philip itakore lenzo umuki lenzo umufu ubwo rero maze kugusaba ubwisanzure nawe mena ese wena kuba utarabyumvishe ko yurongoye amapiano de Carry You de Go ntabwo byaba bitunguranye kuko si ubwa mbere wakubwiye ibintu ntubyumve ngo nkahita mvuga ngo inahana Indimi z'amahanga buriya ngewe Indimi z'amahanga ngewe mbana nazo Ni bihe ni bya bindi bya muri Amerika bya Farinaha umba Ibintu by'indimi z'amahanga buriya ntago nababeshya birahangora Ako ikinyarwanda cyo ndakimuna Ariko se nge sina biriya navugaga ibyo urashaka kuvuga ndi wenda sinze nibone bubaranabimenye warabyumvishije wenda nuko mubigaruye ibyo uri ya mugabo wo muri Amerika yakubwiye warabimenye ibyo yavugaga nyuma se oya urebye iyo nkoze ikiganiro kikarangira kukireba ntago byatuma gisubira inyuma ngo kibe kiza kurushaho nyuma rero ibyo numvise nibyo nasubije ntabwo njya nkunda kureba buri ibiganiro byanjye kuko mba nabiganiriye mpari umuntu wabyumvisha aze kutubwira ariko njye si byo navugaga njye biriya n'ubwo biriya Abose biriya nana gushimba kuko namba nabyo wenda waravuze oya
I'm going to go to the stage. Ugahita ukubitana n'umuntu uri kukubwira ngo stage la naramurebye ndavuga nti monsieur est-ce que wari kubera ko ndi gupanga playlist ndi buriya iyo tugiye kujya kuri stage ntago ari umwanya mwiza wo kuvugana n'abantu kandi none sinzi umuntu warabuye abantu arababwira ngo mujye mucunga umusana ugiye kujyaho mu mubwira ibibazo byose mwahuye nabyo mu buzima hanyuma ndi gufokasinga ku kazi kantegereje uri gutekereza icyo uri kumbwira ibintu byawe ntago nashaka no kubyumva ntago nashaka no kubimenya uriya muntu rero ntago ari uko namusuzugwe cyangwa namwimye umwanya yaje mu gihe kidakwiye noneho kubera ko habayemo ikibazo cyo kutagendana mubi nibyo nayo yarangiye kukubwira ubundi ikosa ni rya mubi hariya mubi wa hariya yari yisha akazi ikosa ni rya mubi wa hariya nta ntanu wagombaga guhurira n'uriya muniga noneho rero nahise mumanura nikomereza nipangira gahunda ariko rero melody agiye no kumwemeza kare akantu yamubajije ko kuba yari yagiye kukavuga no mu gifaransa kugirango yumve ni ibintu byoroshye ariko nawe ugishaka ibintu bikomeye kugirango yumve neza ko ibintu by'igifaransa yabishatse yabivuga tudashaka kuvuga komeye narinzi ko twakarenze ra munyamakuru nako nahoze mbona mukaya muvugana ngo kimungwa murwanirire oya yarangiza misiyo yakusanye oya reka nikure mu matsi reka nikure mu matsi cyiza burita buravuga igifaransa kandi baraganira ajya no kufata kwishura ikintu kirenze rero minerva ari abantu biri mu kazi amugosha na devoir imana igifaransa buriya nabasha kucyumva iyo ngiye kukivuga mba numva hari mpita ndwara ubwinyo ubucyumva kucyumva ko mba nagerageza gutora butuntu tujya ko abana banjye barakivuga byabaye ngombwa ko nanjye ntangira igifaransa urwara iki ubwinyo naho ubundi uriya munyamakuru we iyo aza gusanga ndi mu mwanya mwiza nari kumutama no mu bindi wenda nkamubwira maze mwambaye avuga Spanish nari kutamubwira nk'icyarabu kariya ko kaje gati interview nakoze muri BBC muri Washington DC baba bafite audience y'aba Spanish rero ntabwo nzi ukuntu bigenzi ubanza ari AI bakoresha igahindura icyongereza muri Spanish nanjye naribonye ndumirwa ndavuga wow njyewe rwose nabonye ko hahana ikibazo cyari cya security kuko numvishe when she's around hari ubwo y'igifaransa ni ngwiki kandi shaya karirimbye neza reka ngiye ikintu nzi n'ukuririmba buri bintu ngo ntagaki ngo kavuga iki urumva katerera wowe katerera ko arimo guterera je ferme aje kugarimba kugira ngo akumve yandirimbo ntagaterera nzamba Nakuna wesh, ubu so zanu ngo yibwinyo indi yawe irimbi. Indirimbo yawe mu Faransa yitwa guki? When she's around. Hari kuno byanditse wowe uweze kubigugoringa. Ekishiru kirenze. Uze kumbwira nyikuririmbire wumve. Byose kuri point. Kadutemaga chorus ira atari baracyo bigutwa. Noneho mashara out umuntu witwa Zigi Double 5. Ni mubi cyane. Kuba ari umuntu muri kariyeri hangira usharoki gukora gasobanuye. Zigi niwe wadufashije gufata iriya ndirimbo ayishyira mu gifaransa. Kubera ko nabonaga iyo audience tuyikeneye. Ndavuga nti reka niyambaze
umuntu w'umuhanzi, shout out to him. Ziggy Double 5 no muntu wa danje yankoreye akazi karenze. Uriya muntu nazajya gutamo uje umuhanaga credit. Hari abantu banakora ibintu bya danje muri industry wenda tujye tubona umwanya wo kuvuga no guha ibi bakwiriye. Ariko Ziggy nta nubwo ariyo yogi nakoze n'abandi basani benshi ajya batamo utuntu twa danje. Ubwo rero muzamuganiriza ukuntu urwo rugendo rwagenze cyane cyane ko twabikoze tutari kumwe. Navugaga akantu nkakamwohereza kamwe ati hoya. Ntabwo bavuga ngo sa. Bavuga ngo sa. Ko bitari byoroshye. Mutanari kumwe. Karakazi gakomeye. Ubwo rase yese bivuga ngo iki? Ngo je ferme les yeux quand elle est là. Nyamara tere. Iyo bijya mu ndirimbo biba bitandukanye n'ukuntu tubivuga kubera ko mu byo tuba twabyitondeye naho ubundi ibyo nkora byo ni umuziki iby'amagambo mujye mubaza ba Irene. Soweto rero yasohotse. Soweto yasohotse. Arigeje ubundi wari Canada. Cengondira umuntu. Wagiye Canada. Cengondira umuntu maze iminsi atembera. Wari ntagarishyo cyo gutembera. Ibyo ni ibintu. Sowero? Sowero ni coach wabivuze. Ako nanjye mita numva niko keza. Noneho Sowero isohotse bakuraho iyoro. Iba Sowe. Sowe rero impamvu twahise Sowe ni ukubera ko twabonye ko hari izindi ndirimbo nini zitwa Soweto. Dufata umwanzuro kugira ngo ikintu kibe unique kugira ngo ntuzakonfuzinge umunyarwanda n'umunyenigeria. Kandi iyo proje ari nziza buri izina ntago ari ikibazo gikomeye. Nimwe mwabishatse. Nitwe twabikoze tubishaka. Yageze ngo ni ingaruka za Chrisiza. Chrisiza yabigenje ate? Kuko yasohoye sekoma mbere. Ahita nagwa muri koma. Ewe nababeshyaga. Abagore ka nombe baruzuye. Kwa isanda bwa muri ko. Batese Chris yahuguye ni atise koma. Ariko izi ngenda mukunda cyo. Urumva izi yaravuze. Ibiganiro byanjye na izi buri ari ari gutebya. Yazagira umufana wa izi rwose. Oya izi ariko yarabivuze ubunge ntegereje kureba niba koko avugisha kuri cyangwa aragura cyari bayibeke. Yavuze ati nge nsohoye se koma mbere ya Soweto. Ni mu maso. Dore kandi ntabwo nabishaka yirene ugira amatiku n'amakimbirane waje akambaza ubusa kiduka mvuze ijambo ryo kwihungura ivumbi. Niba se wari wicaye ku meza ngo narira trendi oya yavugaga ko ari zihunga ivumbi nyine zisohora zigwa muri koma. Urumva impamvu ntari mbivuze ni uko ntashobora ko tubiga garuka ngo zihunga ivumbi. Urumva nashidutse melodi yaravuze ngo imbwa zihunga ivumbi zicara ku meza avuga kuri sizi zirahanuka zigwa muri koma. None arongera avuze ngo nyuma y'uko kuri sizi asohetse koma ngo yahise agwa muri koma. Kuri sizi Irene, Irene kamusabe mwana wari tunakuganiriza mbese musabe harya sohetse maze iminsi ngayisohotse turamenye ibyabaye nta bimenyetso iri kukwereka iragwa mu mazi nk'uko kuri sizi yabivuze cyangwa aragwa muri koma ariwe. Icyambere indirimbo yanjye nta mazuru ifite ibyo byo kugusha amazuru bigusha indirimbo zifite amazuru. Nari ndi kuvuga ngo izi ndamukunda bya hatari nimuzajya mubona tuganira gutya tuba dutebya cyane. Ni Petit Frere n'umuhanzi ukora neza buriya ndamwubaha cyane. Njye nkunda abakozi kabisa, nkunda umuntu uhiringa mu bintu bye akabikorana umutima wose n'abafana banjye n'abasaba kujya kureba ibihangano bya Chrisiza. Ariko nyine urumva nuko tukibajije duseka wenda umuntu akayanga ni n'andi matiku umuntu akagira ngo ni n'andi matiku azamo. Hari nk'isomo nyine abantu tuba dukwiye kwigiramo bari muri showbiz. Ese koko igihangano cy'umuhanzi runaka iyo gisohotse ikindi kigasohoka ikindi gihe bigira ingaruka ku kindi cyangwa bisohokeye na rimwe? Nawe naho point yanjye ngiye biganisha ntaho bihuriye. Ibyo bivugwa n'abantu nyine batabizi ariko natwe tukabafasha tukaboroheriza kuko twagejeje kubyigisha ntibyumvikane. Tekereza indirimbo wumva ku munsi
ntago kuba indirimbo imwe isohotse bikuramo iyindi rwose kuko ukini ya mbere ugakurikiza ya kabiri gutyo gutyo playlist y'umuntu ntago yaba ahindirimbo agataho ngaho na Neema Vest na Dorcas yasohotse cyane iri hanze kuyireba rwose ni nanziza igiswa yire ntago ndakumva uko wowe ninde waje nka nyinyire wati kwandikiye ninde wakigusemuye nje narize bro ano se bara ndiwe ndiza Na muntu uvuye hano nkabwira ko twanyuranye mu mushinga. Wo muri primaire se kwirata primaire ni ibintu bya hatari. Ni cy'amashuri y'umunigano wa yapfu. Ese abana be ko bakiga ntabwo ariyo bijya bakivuga. Ndi kwirenesha na. Ikaba tuganira. Nahoze nicaranye na Dumba. Arambwira ati Bruce Melody wowe nta cyongereza uzi. Ndamubaza nti se iyo ukase igiti ukibwira mu cyongereza. Uragira ngo sorry. Wowe ko wizi cyongereza ugikoresha ukati ibiti. Wovugana n'ibiti wowe. Urumva ikintu cya Danje ntago ari ukuri. Kandi arakize cyiza pe. Ariko abari mu ishyamba uwo umwe. Urumva icya mbere ntago ari ukwiye. Ahubwo ubumenyi ufite buke. Ndumva ngo uhamagaye kangahe. Ndumva bwinshi. Ndumva ngo uhamagaye kangahe. Aranyica none. Ubumenyi ufite buke cyangwa bwinshi ububyaza musaruro ki. Yego rata. Naho ubundi rene nubwo yize cyane. Ariko sindabona ikiganiro umuntu. Uyu mu producer wakoze indirimbo arya ninde? Yitwa Sax. Iyi audio yayo. Nuwo muri Nigeria. Nigeria Sax. Sax ballist. Niwe wacuranze saxophone ni mu ndirimbo ya Chris Brown na Wizkid. Nuza come every day. Eh niwe wateje ibibazo element na Davis. Eh niwe wabamanuye. Ariko ni zira na accident zo mu kazi. Uri shock yawe tere ubanuke nayo. Buri rero nk'umuntu wize amashuri make ndakiga yana yandi nibyo nabonaga ari isomo. Ndumva nabisubiramo. Video byabaye ku bantu reba bikubira isomo niko bikoze mu mezi. Video ni ndo ikoze. Video yakozwe imana nyagasani zina rye buri gihe rero riramujabuka kandi fone yisigiye dirani. Wakoze video ariko umuntu wakoze video y'indirimbo yanjye niwe wakoze na City Boy ya Burna Boy. Yampaye none ngo umukobwa wakitinzemo ibyo bifaranga umve ukuntu bikaze. Niwe wakitinze muri feel ya Nuza ya David. Yego feel it ya David. Ko biteye ubwoba. Oya twagerageje kubishyira ku rwego rwo hejuru. Kugira ngo ibintu byacu ntibigahora abantu bavuga ngo uyu mukobwa ni mwiza warakoze n'ubwo wabukansoring. Warakoze n'ubwo wabukansoring. Dore witwa BNM wo muri South Zone. Yavuze ati Temu zanyemereye. Sha umugore wanjye hari ihangane kabisa. Akongera gataha. Aba legend buriya bavuka mu kwa karindwi. Ariyo uvuka mu kwa kangana. Nge nivukira mu kwa kabiri mashiki. Sorry nako ni mu kwa gatatu. Ntanubwo abyibukaga. Ibintu bya anniversaire ntago biri mu byanjye. Dore umuniga wakoze video y'indirimbo yawe. Ngaho umuvuke. Nazavuga amazina y'abandi nabi. Ariko wabisoma nta sinanzi ko agiye ku ishuri. Reka reka ngiye se ndirene. Njye ndi nkawe. Njye ndi nkawe. Irene niwe ubona ugiye kubisoma nawe. Irene niwe wize. Cyiza cy'ubumenyi buri imbere. Irembo si yanjye. Mubi wari kureba ikintu bigenza ariko unde icyo gitaraba ukomira icyo uriya rero nimubona mubi cyane adahembwe abiki batagira kumwira kanisha ntabyo muzamenya ntabyo bazamenya nubundi amazi adahembwa televiziyo nta basekiriti igira nubundi amazi adahembwa Sky 2 meze gutyo reka mubasomere mu mashuri yanjye make yarata umuntu Sky 2 wa direct inzira no video Sky 2 bigenze bite ni sawa
wipanze akazi se gute kumva yigasanze je guhiga melodi kubera oya se gute dore rero impamvu nanga abanyagatsatu ndese mbo bugatsatu aga ari umunyagatsatu uka ni umunyagatenga umunyagatsatu ni ngire no kugisi dore rero impamvu nanga abanyagisi ahita kugwaga kugira ati ni wanji dore se ubundi urati kwakoze video ya miliyari urifata ugakora video ya miliyari urimo uravuga ibintu biteye ubwoba reka twiganire uwo muntu wayikoze sky tu ngo yitwa Benikis Ibaka bwana cyane batakoreye nabonye n'umwe ugiye gusoma izina ry'umuntu wakoze ni indirimbo iranga video akuye na waragorana director agoranye ni gute wiyita izina ry'umuntu urabona ko arantu handitse audio uvuze video direct inde definition ako niko bashakaga ngo ni fax definition ekangerageze nk'umuntu wize aruta Irene yitwa Parks definition ariko nari nabishye wabyumvise renefa muri ibyo bino byawe oya hari ukuntu nari nkugira ikizere gike ko bavuze ko bakubaje ijisho wabashaka gutabibonye abyumvise eh wese mu kimero Parks definition Irene azabashyira vesti ayiwa wewe yagiye gusengera kubera ngo uko mukanya ndongera kwasi ngo yitwa nk'iki Parks definition definition ashyira beka telefone ya oya kugira ngo tunarangiza tunarangiza nibintu wumvise ukuntu umuntu igaba muvuga atari njye ubivuze kumbe ni ibintu numero davuze we murasanga ibyo ko ibyo mvuze nibyo nsoma inkiri kereka niba wenda muri iyo interview rero yahinduye izina buriya ari ukuntu mwumvise bwa mbere ndavuga ni mwaga telefone mwibariza akabazo kamatsiko ahita avuga ibintu bitabaho Obuse my life is in hands umuntu umwe niga muvuga irene ni hands nige ni Alex ubwo muri guko bamuvuga Alex wamuvisha Alex akubura iyo L ikuriki hariho A Alex kura biro tihano ni ibintu tubyihore hano nago hano nago bafashe wa mugani ko na mwishyuye eh wala ko nya mwishyura izina ya kimfata ariko yabivuze mero ndumvise ko niriya niriya kibazo gufata mikoro na niriya yigumisha ndashaje ko nira gato ngo ngufatire mikoro yaje gufatira mikoro abari mugurabona ngo none wo rero kandi uvugira ningenzi pe ariko niba bigera gukorana n'amafaranga mfite ibyo akabishobora te nge nta kibazo cyane ibi rwose ka pita nones ni fresh none se uvanye n'ikigasanzu te oya jewe mbonye melody uratano abantu bashobora kuba gisereka magere men none se melody gereka kwibarisa ikibazo Oya jewe nukwikomereza n'acyo ndeba nibyo oya nicyo kikuzanye cyangwa nicyo kinzanye byonyine kumubaza kumubaza ibibazo bibiri ngahita nikomereza bibiri kandi sawa sawa bibiri jewe nakoze ikiganiro na Irene urabyumva yakwandikiye script oya nta script yanyandikiye kuko none se ubunaka kanya ni wunzanya hano cyangwa ni wabipangiye sibyo naka kanya ni wunzanya jewe nakoze ikiganiro Mwazi kigano ndavuga ati njewe my brother the Ben ndamwemera yego ntaribi atari ko nubwo Bruce Melody wanje ari igisazi ntabwo yaba mu Vixen musa waba mu Vixen muri video Kenye kibazo cy'ambere uri kandeba umuntu mwiza nta mubera uje ugerageza kwipanga akazi wenda ari nka gutera nabwiza na Alin Sano Ways on the way. Ariko rero ako kazi ziko nkora. Barute ari witeze igiki. None se bazi cyakabiri turi kwihuta. Icyakabiri mwakoze televiziyo na melodi. Ndangije njewe ndangije cyabiri n'amatiko. Oya, buretse. Ikibazo cyakabiri. Oya, nje ni ikibazo cyakabiri nje nibariza, nje nkikomereza kanzu bizagenda. Ndangije njewe ndangije nkora post yanjye ndavuga se aba bajika ari abantu baba ari abarigira bose babonye umufungo kandi kubera ikibano baji badakora beef ya danje ngo tunezerwe umva baji bagiye bandika baba boss banyu badiramo boss wawe boss wawe uretse
naribe utanyerera mu magambo ugende ugenda gakeya bizagufasha bona batangiye kuzanira bona batangiye kwandika ama comment agiye atandukanye ndabone se umusa kuzana beef hagati anyugiye we hari ikintu byabimariye n'ubundi ko muri ngagari mu my show biza ari kibazo nta kuntu se bareka ibintu bya beef bakatwira na ariga ntago beef nge mvuga ari yo guhura mu rwanda ngo mwangane nari nkuteza amatwi nawe gerageza uyo hari ubwo kwaza gutwe ni babazije babazije nari mvuze nti nta kuntu ibyo bya beef twabireka tukarya nka chicken Mbega nk'ukuntu bavuga ngo urugero nk'ubu ndi M Irene. Ariko ntaga ari ibintu nafata ngo nkureho ibintu niswe n'ababyeyi nibyo niyise. Icyo kintu gihinduke nge. Oya. Ntaga ariko mbibona kandi abo tutabyumva kimwe mwihangane. Gusa ababyumva batyo ntambara nabatera. Byari ibyo ngibyo. Hari ibibazo, hari ibibazo. Sibyo. Sibyo. Uburyo ntanyuzwemo neza yangane kabisa ubwo naho gutangane muzanavuga natwe nuko kandagiye kumunwa mazikini ndababaye ari ikintu umutumwa nkanze ari ikintu umutumye nirekura narekura ari utuntu mashakaga gukusha ubwo kuri utuntu tubiri tundi tubiri ubwo nyine script yahushije oye oye kunoro wambaye neza sesha nari natwe uru wambaye iki kibazo cyonyine ntugapfuba ni cyangwa we ahubwo uvuga ngo ikintu cyambere uburyo nari niteze nari nzi ko melodi ari bunsubize ikintu nashakaga wagoti washaka kubwira iki ko byibura indirimbo ba Vixen nzemo yayumvishe eh yayibonye warayibonye uryo yayibonye warayibonye aba muri sowero oya Jewe nabonye indirimbo ya nabonye naribonye indirimbo icyo kigano so twagikoranye ikora na Irene ndabonga Irene ni ye ndirimbo ni indirimbo ya uri kuvuga insinze ivamuzi Marina nanuze na Maria Yohana na Maria Yohana na ivamuzi iyi ndirimbo ndayibona ikibazo kikabiki ndetse gatoye yikubona barandika ngo featuring the band isawa yikubona mbona muri video ntarimo mu Vixen ndabwo se kari akantu melodi azakankorera nko mu ndirimbo yanjye cyangwa se ya Vista akorera mu Vix ni se cyangwa se ya Philippe kumbi byari ibi wende wa Philippe turakabije oya none se shaska itu kangwa bizu oya ni rega nje bona rina kotinze kubye nabonye nyine ni byabandi reka ngusubize ku kibazo cyawe yego muri iyi minsi ahantu ibintu bigeze umuziki urahenze byahatari ku buryo kuzanamo imikino ntakibivugaho rero ndagusubije ngo bakwishyuye wabikora arusubije ngo iki uniseka ari kunzanira aramusubije ngo nagende arebe video ya interview yakoze mbere yuko ajya kuri stage mu Bubiligi oya ariko hano nanone ni cyo gisubije ariko aragusubije ansubije gutya se ubumelodi nta munwa n'amera cyacetse we nakumanuye ntiwabimenye uri kumbwira ku bintu narenze ibintu bibije biriya binyo ku Vix ni rada ngo ngibivuga we ntago wabikora oya nabwo nta nubwo nabibazwa nta nubwo nabibazwa uretse no kubikora nti yanabibazwa yangane wasubijwe nabi atubije gutya yego no no icyo gisubiza gusubije ugihereho muri ishara wiga yawe aka kantu ndaza kugakota sawa sawa gaba dusezere wakoze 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 wamfura we naho ubundi uba witeretse rwose ndakureba wafunzemo boku wafunze iki banafunzemo boku deri boku boku deri urafunze rwose sky 2 none hahirwa ba ahirwa basenga oya ahubwo ahirwa baba mu mwami ahirwa abapfira mu mwami sky 2 wakoze
mbere yuko dusoza ikiganiro reka tugusezerere tubanze tu wakoze nawe ndirimbo nziza sante sante comment was thrown in waje bitaro official ariko reka tugusezerere biro oya reka nange ntigendere maze amatsiko yaje hajya naho nge ese sinipa bara musezerere yarangwa ani ho muba bakenewe nabonye video nabonye video bona melody arimo aragongesha imodokari muri farmasi karaka yende nagatete okay no mbere ko dusoza mutubariza ibibazo twari kumubaza kuri ya video yego tuyipanza akazi nkipanza sawe tuvugisha nibikunanira unakipa kururi ndahita nkipa kururi tuvugisha ubu mufungo uhagaze video ngana gute koko shume yange kwenye nti kibazo ndanagikunza kibazo kiza cyane aho wahete nitwirarire apa bazarenge utakica kibazo ehe kubera ko ndi umuhanzi nkaba mfite team ishinzwe ibijyanye n'amafaranga ndetse no kuyasohora no kuyatanga hari ukuntu ntajya ninjira cyane mu bintu by'amafaranga gusa kuyamenya bwo ndayazi gusa si nkunda kuyavuga kubera yuko amuntu ugira atabane mpyisize ihuma urumvirika bijye bivuga kugira ngo nicaze nabandi nimba oya ni menshi kuba menshi ubwo ni menshi menshi atagira izina sa atabasha kwandika oya mugende mu birebe niyo video ya mbere uko ziguhenze niyo video bitewe nuna yu niyo video ya mbere uko ziguhenze nibyo ni ya mbere ihenze ariko nyine ibintu byo kuvuga mane ngo nakoresheje aya naya ndabaha raporo ngo muyansubize iraruta niyo wakoranya na shage yego okay ikindi kibazo kuri video yaki sowero ikindi kibazo namwibariza nge ni kuri kiriya cyane tu kiracyana kibonye oya rega mujye mureka nivugira mara urashaka kuvuga se ko atari ubwa oya nabonye kiriya cyane ari neza atari ubwa mbere tumubonye nibaza kumuvixe ni meruda koresheje wakasa mutwe we yo rwose araho nanjye naricaye ndiga mbona warigaritse shumene oya mu byubwo wenda rizazindi zawe umukuru biba bimeze rero aba vixen buriya guherana rashize igihe kinini ntago ari njye ubashaka cyokora abampa option n'aba director bo mu Rwanda dukorana barabizi abampa option nkangahe nabwira ndabona njye w'inguyu ajyanye n'indirimbo dufite no kubahemba rero buriya sinyubahemba ahubwo aba director tuba twaye amakashi nibo bavuga ngo uyu muntu yahembwa ko twe twishyura ikintu muri rusange umuntu akajya muri detail gusa nanone uruhare rwacu mu guhitamo ni ingenzi ibyo birabo naho ubundi nta skaito byari ibyo byari ibyo reka rero sinzi ibibazo babu yavugaga yego hari ibibazo tugiye kubaza melody no kuvuga yego cyangwa aho ibintu byoroshye no kuvuga yego cyangwa aho cyako nabonye ikiganiro kirimo ibintu byinshi by'imitego oya nta mutego urimo muri ibi ngibi no nabaje kuvuga aho ya cyangwa yego oya ni mategeko n'amabwiriza ubwo birakurikije wigire eze kugize ubwoba nta n'ikintu turakubaza banza kari utavava ubwo witinda ko 2 minuti turi kuduza wigeze uterwa indobo kubera ubukene big time. Nako yego. Wigeze wicuza kudafasha umuhanzi runaka? Oya. Hari urwego watekerezaga ko Medina The Ben bazageraho bakaba baragutengushye. Cyo ngicyo ntabwo gisaba yego cyangwa aho yabuze. Nicyo gisaba. N'amategeko n'amabwiriza. Oya. Aba producer bo mu Rwanda barahagije ngo umuzika nyarwanda ufata Afrika yego hari urwego umuhanzi ageraho akaba adakwiye gukorera muri lebo y'abandi oya ujye utekereza kuzitabaza The Ben mu ndirimbo runaka yoya wamenye gukina PlayStation amikino ngira amategeko n'amabwiriza biri yubahirizwa yego cyangwa oya wamenye gukina PlayStation urwishe yankarura cyane okay andi yo ni amafoto babanshyiriraho amafoto
ni menshi kuri ibyo yagiye sa nuwe gama wampura we mva muzuba agara amafoto uri kumurika se uri kumurika kugira ko bavuka rebi yo nkwe oya hano yateretseho oya oya yateretse bayita ngo iki oya ariko numenye namari kwicara kigovu ati yange ntago yikora nawe se sabizi ko yicara ifoto ya mbere ni iri se nuko ati cyangwa ni shemo ni shemo ni ka ninde vocaliste urenze hagati ya Sano na Wiz kuri kuri melody Jemba mbona nkuwa bavanga nkuwashira nko muri Brenda cyangwa mwicupa gacugusa cyangwa se bagakorana nk'ingoma byaba ari ibintu birenze ariko biragoye cyane gutoranya hagati ya Wiz na Aline kubera ko ntago bakoresha technique zimwe Wiz agira ama high notes hanyuma Aline akunda kuririmba ibintu bya byo munsi gake gake n'ahantu byinyegezamo gake gake rero ntabwo kuri nge biragoye kuba judging okay ya kabiri ni kiye kintu zi burumwe arushundi anje na wasubiza ako se bit ko se waretse waretse kan subirize twumve la wasubiriza waretse mu rudagasubiza kizi amurusha we elementiko yagiye muri Kenya ari wowe umujyanye no oya na kwerementa arusha kizi ko yagiye muri Kenya yijyanye ahubwo kizi arusha elementa yiyo yimingikirane nicyo kintu wakavuze mushanje sana none nibintu mane none nawe ubigize passe mese si ibintu umuntu arusha undi nkuko wenda arusha ubwanwa skaito element yari yijyanye muri Kenya wabaye kimwe iminsi ibiri umaze hari ahirya babu niyo kugize umuntu warakaye kurusha abasigaye ubwo kuko ntaje yamumari ubwo elementi arusha kizi igikundiro kuri melody kuko elementi yazuye melody oya igikundiro kandi yaramujyanye muri Kenya uyu mudaje bamaze kumubaga ijisho ari njye nawe ni ndapfuye se ntago yakuzuye ntago ari we wakuzuye muri byaranze wowe nese ko ndi ndabantu bapfuye ntabwo bisobanuye reka dukomeze tamurambo ujajinga bazimu ariko ubundi icece kirintu byaba reka bapfu bihambira bapfu wawe ubu ari abantu uri kubabona ubundi skaito oya ndi kubabona nese ndi ibintu babwira muri kumwe ngo natutse abanyamakuru umuntu uyu niwe oya ngende umutasi turi mutasi uratatu tareba aho ari kubashize mu contact rese uratatu tabona mbara mu skaito ikibazo kirumvika kiragira kiti uratatu tabona nta kibazo arabona ni dukomeretse umuntu ni dukomeretse mutanira ka depression ni dukomeretse umuntu ahubwo ka depression ahubwo inasi muzi byari byo nabantu kuba maneko badanje nuwana pakubaga buriya ntago jya babinjajwa nani ijambo bashobora kuvuga uyu muntu yiti naza akavuga cyane yari kwari abandi moneza ese ko mbere buri moneza ndakwemera moneza usubirize basi twe byatunaniye niki umwe arushundi nge nabibona nabibona kuko buryo abantu bose bagira amakarite n'amadefo ele no mu producer utuje kandi wicara ku kintu akagiha umwanya Keys numu producer w'umusazi kandi anytime wakora ikintu cya danger so Keys buriya nibintu utamukekera ashobora kubikora ntago personality ye n'ubumenyi bwe n'ubushobozi bwe ntago ni babantu muza abantu umuntu ubuze ibintu bya danger adasa nabyo numu mimerere numu miterere ari ku kimukubitaga piano akora ku mutima ku buryo yakora nk'uturirimbo tukuramye no guhimbaza kumvushesha urumeze uwo niwe nde Keys hanyuma ele akaba wa muji utuje sana mu gitondo akubita ngo tundurundururu jugumila jugumi uri kubona so bose karakteri zabo ntago wazi ba judgingira aho ngo uvuge ngo uyu nguye akora ibi nibi hanyuma icyo ele arusha Keys rero no gutuza icyo kiza rushayele no gusasa nuko yagara duhita duhuza nkuko kwanje nguhuza cyane na kizi kuruta element reka nkubwira kanu kanu amara nasaze wa musazi sorry na uri wa mbere uri garagaje gutahora wasaze no
Nirira komeze kuyireko. Ubwo mwabibonye ko batasa. Mama nigaragaje kuri muzima. Iki kiganiro ndo. Ndumbwo muzima bwa. Ari muzima ko iki kiganiro ndo gisohoka none. Icara icara wigera. Reka nica somore kabari gwe. Nica. Dore abasaza ngaho reka. Ari yose aka kantu ka element na kizi karangi. Ubuzima bwawe nawo bushinga. Karangi. Na Rose kare bari hano basohora food eto. Element yabwirene. Wire nayo baje tubundu rushi cyabandi ba producer. Eme tarabwira ati uzimirira aka kaboko kanje kare kuri yo ncuranga. Yego. Yo nkoze kuri ya piano tuzibintu nkora. Prince Kizzy nawe twicaranye muri studio arangira ati byo element nabyibagirwe. Ati byo gucuranga byo nabyibagirwe. Ati nge naracuranze kuva nkiri uruhinja muri korale. Ati bya wenda yavuga ibindi ariko ibya piano byo. Ekiza muri bose no kwa. Dufashe nk'umuntu wakoranye nabo. Muri kujajinga nabi kubera nk'uyu muji wacurangaga hano ntago ntandirimbo yakora ntago production oya turavuga imicurangira pana bya production kuri piano kumano yewan piano ntanubwo nakirirwa mbajajinga uko ntanu gukora muri mu kabari wenda muri za bande ziba zitamo cyangwa ngo bebe bakora akazi ko gucuranga ngiye nkubona akora indirimbo numu producer ari hano mu Rwanda wakoze amahiti yose man yo muri Nigeria ntanubwo azi gukora kuri piano wa muni gakoze fresh oya harundu hari wakoze indirimbo ivuga ngo yeah Fireboy na Chris Brown wow ntanubwo azi gukora kuri kiza za piano ariko twe twashyira imicurangire ya piano nyine nuko muri kubimbaza kuba producer nibo babivugiye ariko aravuga bati none se wazagiukana bibabaza gucunzanye umuntu wakoranye nabo se yituwambe umuntu wakoranye nabo wese okay bwo nabambere ngeze ndirwa mpa producer ku indi photoshop ku indi photo murashaka kunenanya n'abajene twikoranye musa ariko cyane nabyumva ariko aye nabyumva aho kugira ngo usubize uyu musazi ubura ba producer kandi nawe utari muzima ariko umusazi bavuze ni Peter yeri wa musazi ariko nge ntazi nigeze mvuga muze kureba ikiganiro neza yavuze umusazi udashira horani umusa ibaze n'uwo n'uwo bagashora ariko nafuse ubwa mbere babinyese ibyo bintu kandi ndabyemeye iriya nono ikibazo kigira gite kiragira gite ngo nta muzima urimo ni ye karite ubona aba basore wafashije kumenyekana burumwa kurusha muri bari ya bose uragira uvuga uti Kenny andushiki karite runaka kandi niba nta nacyo nabwo nturye imboga niba nta nacyo nturye imboga Kenny sora andusha gusetsa yego buriya urumva Juno cyangwa mbamene yabanga Juno andusha gutereta Baba gabo ariko se wagiye kubikora mu muziki Baba gabo imvira kare umwe n'umunyarwenya umwe n'umutese undi ni impfize ya kare Okay twagiye rero yambajije ngo niki buri mu muziki ariko nibyo je babyumva ibyo nibyo nashakaga ngiye nawe navuze mu muziki muziki abafana buriya barirebera yego barirebera ikibazo cyari kiri clear nibirarangira babo harabura bibiri gusa biroroshye cyane ubonye uburyo bwo gukorana indirimbo n'umwe muri bariye wahitamo ndaka kanya Bana boy with you Always Bana boy Bana boy India indi ruca abana shyiramo indi yo yarangiye niho gutora kagame hari iyo uza kujya mu bashinzwe umutekano wari guhitamo kujya mu bahe abaye abasirikare cyangwa abapolisi ari kujya muri ya bande igiririmba company music bose barabafite n'iki ya hehe y'abasirikare n'abapolisi abona ari kubona bafite impano ngoze umwuzi impamvu ntekereza melodi ahitusemo iyo bande ntabwo nzi impamvu utekereza tumara amatsiko ubona agazi impamvu utekereza ubu turabizi nta muntu mufite icyo mupfana waba warayigiyemo ahubwo mu rwego rwo kubabwira ngo ntabwo byari gushoboka kuko iyo ntakora umuziki nari gukora umuziki ntabwo rwose nibona mu kandi kazi cyane cyane nka kariya nibyo byose narose nta na kimwe gifite aho gihuriye no kuba mu nzego z'umutekano cyokora iyo biba nta kundi byagenda ubwo nari kuba ndi yose morale nyine nkaba amasamba n'abasenderi wa mfura we nyine nta muntu mufite icyo mufana yigeze ajya muri company music hari ukuntu amateka yanjye arimo akajagari kubera ko nayo maze kubamo muri iminsi ari menshi biransaba kucayura neza reka nibuke neza nta muntu dufite icyo dupfana wabaye muri bibiri
Iyanyuma yuri n'abafana bayisabye. Ngufaniye ikipe muri ziri. Nta mikino ajyajyamo. Okay, mfana amavubi. N'ikimenyimenyi yanze kuririmba kuri match arya yihe. Yape. Nase wowe wari kuririmba na stage. Oya. Njewe buriya ntago agwaririmbye wanze yo kuririmba yo ibintu bya football no kuri si ibintu byanjye ubwo niba umbajije ngo hagati ya APR na Jangafani yihe igihe numva amaryanga mutima yanjye ari hejuru ni igihe amavubi yakinnye kubera ko bombe bagahuje ntago ndumufana cyane wa football ariko abakinnye bamwe na bamwe nabajibanje turagahuza tukaganira ariko kuri sindi umufana ukomeye afutwa mero dazubwenze asubwenge anye nimero dirawo nakite ngomba kubagarira yose ariko rero witeranye usanga ariko nikundira gikundira oya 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 ariko se kuko stage bari banze kwishyira bagira ngo uzenguruke kiriya kibugo nirwari nge ntago nyane se yararwaye sini bari baramubaze ntago ntago baze se mero baramubaze se nabo baramubaze wagivugisha ndasakiye ese rasa ari kuzenguruka kiriya kibugo ufite igisebe cye gisebe Mamubaga ko ndeba sikiriho. Ni se Riderman arabeshye. Ngoma masi yiwe fata yarekuye rokete ngo bamukore. Indirimbo niwe yumvisha Riderman. Ngai Mamubaga itu nturi umugabo. Nufite umwana. Okay bambaze nda. Ubu nanye ngukore mu jisho ko bari. Okay buratse nkwereke. Buratse nkwereke. Sky 2. Sky 2 buratse. Sky 2 twumvikane. Mfashe ukure muri nete byiburu. Amasegonda abiri. Apfuye. Oya naribi. Batabaza kugira ngo bashyizemo ngiryinjamo. Shamusura mugoye nawe. Oya arabikoze bro kandi yarabazwe. Urakoze cyane. Ambara rinete zawe. Nurabona platine yakuye umupira kuri stage. Nurabona Ricrossi. Melody abanyarwanda bavuga ngo uhakanunozaga. Kuramo umupira utwereke ko nta mvu ufite. Nakozeho numva ka. Ayagenda n'ukuri si wabonye umora nyene. Oya Melodina gutaba. Yagiye nuko nguko naho tayuruka kamera. Uramutamaze mu banyarwanda. Reba ngarukiye tumure kwiyo. Ibi mu Ya! Nakora rero mutari mugize. Nuko twari duhagaze. Nuko byari bimeze Melody kiganira kivuyemo. Mu Rwanda ibyamamare byavuye mu kiganiro. Uretse yaka Melody abaye wa kabiri. Byemeye ko utari umusaza kabiri. Niko buryo. Ya garuta nako yagiye. Mukomeze mugire ibihe byiza. Abantu bari muri parking mu muduhagarikire. Nakoze ariko hari akantu numvise hano. Murakoze tutahe tumukurikire tuzabwira ibyakurikiyeho. Tuzaza kubabwira. Yigende. Tuzaza kino kigare tujye ku. Ubu kwirukana umutumirwa. Oya ariko umusore ni murumuna w'umusaza. Ubukoko kwirukana. None se twakanya gute ko adamu baze. Oya. Je meza gute tukabihakana gute. Uje ugera kunda medakiruka. Uyu ntiyabaswe nakuye muri nete no. So amaso ni nda ni ibintu bimwe. Oya kurata kuri televiziyo. Kuko none nda niromba. Nakosoye. Ngoye ko bagusiramu ya ndo nawe be. Dore daragira ati ko fipi ta siramu we ndo barakura mu. Amakuru avuga ko pita siramuye. None za pita. Mero dinaza kurabona urakura. Byerekana se hari. Ko bagusiramuye. Oya dore ngi hari. Je bari ko. Amakuru avuga ko pita siramuye. Iki kiganiro. Wari ukoza amateka yuko urete yaka. Ovuye mu kiganiro akiruka. Warubaye wa kabiri. Ariko niwe yaragarutse. Okay. Mero dit kumvikana. Wewe gushaka ingingo ndenge. Okay. Ima ngufashe mikorofone. Urasiramuye. Yego. Ngaho dushoneshe. Yari yarabitubwiye. Ariko nge ntago nabihakanye. Nere ragasimba sha. Nge ntago nabihakanye. Nge sinabihakanye. Ikibazo wowe urabihakana. Okay.
pitakuramo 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 kinyagati yose wakora kuko tubikemura tubitagasirira yewe agati yanya na melody umwarakuramo muzane telefone ya WhatsApp abantu bahitemo niba ari nje cyane bari melody tarif eh urashaka rero niba hitamo urakuramo aho mureka ngwereke reka nemere cyo kiganiro hagati bose baratwenda niba guhitamo mureka tuzakore mureka tuzakore singombwa abantu cyane wige party tu ugatamo utama kampano ni ukuramo ariko se wowe uranzanira ikizamini abafana abafana bafite ibyari aho byari akira naka ngaha byari ibintu biroroshye biroroshye nawe ubwo akira ngo bado tusako bakureba akira nawe akira mero eh Baboretse gatoya ubu murashaka ko nkira ubwambure bw'umusaza kugabusura Biroroshye biroroshye wibagishije wibagishije nda Mereza niyo telefone biroroshye tamo oya ni ubu baboretse gatoya ndagwinda yabukuru singura tusanze mu rugo cyangwa uranduta se ni nanjye ni wani na wansubiye Akira abashitsi akira abashitsi rwose Baboretse gatoya oya na Melody ndoje mu yebyereza umusaza ku karubanda oya Melody ntaje utamo oya utazatamaza umusaza ku karubanda baboretse utamo eh ni udakura arahita kuramo yego yes Sao. Ngaho banza Peter ndikagwa murahita nkura. Sao. Nikagwa murahita nkura. Peter mbabarira babete gato. Babete gato. Nago urirwa ubijyamo. Aba bafana ugiye kurara kuraza nabe. Babete Peter. Wowe na kuri kirirwa nabe. Oya. Wowe mbabara Peter banza uhumeke. Babete bese bese. Peter banza uhumeke. Peter. Oya Peter gabanya magambo. Yego. Banza uhumeke. Nago urirwa ujya mu byo kuzugunyamo nawe. Oya. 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 Kampe hano. Agaci ako go warufite ko Oye ari je waswata akagatamo Oya na bari agurimo Nure ko swata Oye no swata akagatamo na urakuramo Eh Nibyo ngo nuko kamerodi we aragatamo wo kurimo Eh ngo bari reka birabaza ukuru bimeze kamubiyumwe Pita nuta muhari akagwamo Melody arakuramo twereke indaye ariko No squat. Warahitatamo. Na wagatamo. Umufana ukomeye wa UGB. Ni gute na squat kwagiye. Ipanaro ndayikuramo ariko ndifuza kwabanza. Gutera. Abanze guteramo. Yes. Nateramo gakata kajya murakuramo. Se Philip itako ajyango. Kwa janga afite ikibazo kundi. Bireka. Abanze. Na abanze nyine. Kakagwamo gakinjiramo. Urahita ukuramo ipanaro. Wize nakuramo ipanaro cyangwa nakuramo inda ko ariyo dufite icyo. Oya. Inda so ikuramo ifite. Wena. Wena urebye nagira ngo twese nk'abantu niba feya tero ntakanagamo uretwikura kandi subira inyuma no wipi sawa twaje iragira vuba ni wowe ubanza nico nasabye cha Philipita Philipita aba bafana ajye kubaraza nabi Philipita ari kapita banze nibyo kandi wowe utareba nahantu tunaga oya ka ahubwo wowe nase nafuye ni wowe baninde uri kure yako eh ninde uri kure None reka twegeze hano. Ye, ni urakoze. Ubutegeje iki? Oya nta. Akanye kure yanjye nanjye. Twagiye. Ngaho twagiye. Peter ntukaburane. Awe kandi nasabye ko ari wubanze. Nuse ubukonyakira. None se Peter kuri kuri. Nuse iwawe ntukira mu gikoni. Nabaza melody kakagwamo. Urayikuramo. Ni nkanagamo nanjye mbanje. Arahita kuramo. Arakuramo. Yego. Turabyemeranye ni kajamo yego arahita kuramo yego Melody banza banza batebwa wewe piti ikibazo babarira piti umeke aya mahirwe tugiye kugira mu buzima arahita kuramo okay reka nakubana ndakubonje nakwerekana none utazana Melody ari panza akazi none bindisi nimeze ko ngene nipanza nakazi wabakane wose banza wipanga akazi mera mubi amwa bafata mu ishati ya mbere ariko reba kuri umugabo yambaga costume fata mikono na miro aha rimwe kwitegura pita uretse gutama pita agenda mwegera inyuma pita ariko se kari kure ntabwo pita reba hano uretse gutama mbanzure bihano irozurezi roizroizi why boy irozurezi yotam baba tikato reka ndo tuye kukubara pita pita nko dusebye rimwe muduhe screen ya noza yo nyine oya gutse ni fresh babibaze fresh okay nari gafite akabagiye Rimwe uretse kangarebesha hariye kuburyo bareba hano ko kagiye mu cyangwa eh rimwe kwitegura si nkoma mashye no ntacyo dufe kugenda kabiri
kwitegura gatatu kurasa. Oya. Wahabutso. Pita ni igweja kabisa. Nawe rero nawe. Pita uri kwe. Ubutuye mu gihe. Oya. Twavuze ubutuye mu kibuye. Okay. Reka pita ni. Reka ngenga te murere. Oya. Ngenge ugate mu filipita kure. Wiche game. Uragiye uterekamo. Melody. Ngaya nambye mwe Peter. Okay, tugwandi mahiri. Peter, urabyemera ko ningatamo nicyaha. Akira. Akagwa guhangana. Asubiramo urabyisha. Urabyisha akira. Asubiramo. Mwese mwashaka. Guma hangaho. Atangira. Guma hanga. Mwashaka. Nibaza nako ndanaga. Nakona ko competition ariko njanze tsinda nihuta. Uku ije muhari. Twagiye. Rimwe. Kandi humeka. Humeka banza umeka rigura tsinda wumwe. Erega kandi warugiye kubanza. Ndoje nabanjize nagakizemo. Amategeko n'amabwiriza twavuga. Okay. Nare tsenga gatamu Filipiza gatwereka. Aribe. Kizina tari ryo muntu. Sawa. Bahora bavuga pita ngo nako siramu. Ngo ni filimi. Kandi ugaho akantu umugome ya. Wakantu umugore haragarama. Oya nu. Oya biri garagaje. Ubwo ryazina riramufa. Sawa. Kwaji. Mera tagiye gutamo uwakane Shao Peter ntago ncika. Ugira amahirwe no cheka gwe maturarwana. Kwaji. Turakizwa na leta. Tukubarire mero. Eh mbere yuko ngatamo mbibutsa ko sowe toyasohotse. Hakanye dukomeza kugakora. Kamiri kwitegura. Yego yego yego. Gatatukura sasowe. Agiye kutwiyerekere. Kuramo. Muremo kandi njewe nta muntu washira kugashira. Nawe ro. Gerageza ko. Ufite gukinira. Ufite amahirwe yanyu. Yena gatamo. Dufite amahirwe yanyu. Pita. Nta mahirwe. Nta mahirwe. Pita ubi bintu bya. Pita sasagiye kuna. Oya Pita. Oya Pita. Na squata go nyine birabe. Tiya squase deja. Nago yakinira. Aba seriye. Mu bantu bari seri buri kuri Kigali Rivers. Dore ni gutya. Tugira imikino kuri Kigali Universe. Abantu bakina Nago nari muri competition. Yewe. Twagiye. Tukatubore. Kigali yemeje kuza gukora. Kigali Universe birenze baro bya basket nabonye nta muntu wandusha. Mhm. Wewe bahara bashene babizi. Ahubwo hari igika. Hari igika abantu burira. Eh buriya hari amasegonda arenga. Hari minota ushobora kurenza. Eh ariko bakagutama ibiceri. Oya da. Ntabwo bakubwi ntabwo ibyo ibi bintu Filipita iyabari ukoresha kiraje. Ari umukobwa nabonye wagiye mu wazagira amafaranga. Ari umukobwa nabakoze. Ari umukobwa nabonye wagize 10 ku 10. Nahise nibaza uriya mukobwa yakugigije. Wabona umusitiyo. Niki mako. Niki mata. Twagiye. Rimwe kuyunguyu. Erega subira inyuma wicare kabandi nakubaza. Buriya ayo mahirwe. Ayo mahirwe buriya toyashaka cyane. Kuko iyi ndamero demaze giye bayibazaho. Abantu bayibazaho kuko iyi ndamero bazi iri inkovu cyane nko video. Tuturwaneho inkovu igaragara kuri kamera. Twagiye rimwe. Ntabwo wabora kubikamira hanze gakakunanira. Yena yambaye ikote ariko banze. Nikuremo rikuremo ikote nakubitisha Peter. Ha ikote nakubitisha. Aharanyere. Kurama ikote nakubitisha akubupita aba yarakoze za pampira ibibi bikamona ikote nakubitisha akuka kugapampisha suru cyangwa rimwe kabiri gatatu aragiye yes nabamenyeshaga ko mutari caguwa urumva turaburaye Kazi kagemba ikabarwaneho njewe. Dere nubundi ninje ukunda kubarokoreyo byanze. Asi ibintu byatunanije kimwe. Naho ubundi rero nge simbona. Mero reka tugushimire rero. Uri kubijyanye n'indabyo mujye mureme mujye mumenye ndazanyu. Naho ubundi. Eh njewe nasoye indirimbo n'iyo cyari cyane hano. Oya umuntu. Mucungane n'ibifu byanyu kuko nibyo bibababaje urundi. Challenge urayisimbutse. Eh. Hano na. Kandi ni Imana ibingiriyemo ikamfasha kugira ngo. Yego, sowe n'indirimbo y'icyongereza. Sinkire inda yanjye gukarubana narabyaye abana ngo barebe ubugahambure bw'umubyeyi kuri televiziyo urumva. Ziko rubize cyuya. Arabanje koga mu maso. Ndabanje ndaguruka. Eh. Ngeze hanze. Ni kugira inama yo gusiramurwa kwa Peter.
Oya ngeze hanze nibuka kwitwa Filipita kandi bajya bamwita cyakizina. Rekangaruke ntazava ahantu kibuka. Urumva? Hanyuma rero Soweto ni indirimbo nziza, indirimbo nabakoreye kubera ko mbubaha, kubera ko mbakunda. Mujye kuyireba, nimumara kuyireba, mumbwire hasi aho urebe hariho hose, abe kuri Apple Music, Spotify n'andi na YouTube. Mumbwire muti nyamara aka kantu karengetse cyangwa se harabura maka. Ariko tukiraho mero. Ubushize kuri When She's Around, twakubonye ukora promotion iremereye mu bitangazamakuru mpuzamahanga. Ubu ngubu none wakoze single yawe ariko full y'icyongereza. Niwo mujyo n'umundo urakora promotion nk'iriya. Ndi muri gahunda yo guplaningira urumva tugira uburyo ibyo bintu tubibara tugira locally nyine uko tubikora nk'ibi turi gukora hano turimo ndi hano kubera ko nasohoye indirimbo hari ibiri region muri ibihugu by'abaturanye nuko bimwe na bimwe mbona harimo ibibazo bishobora nka Kenya wenda urugero umuntu kuhagera n'insazi ngo no kubikora ku mazoom hanyuma tugakurikira worldwide yego aho noneho umuntu afata umwanya akagenda akajya gukora promotion tukiraho ngaho n'ubundi urugendo wakoze yego rafite indirimbo nyinshi ariko nta z'icyongereza nyinshi zari zirimo ntibyakubangamiraga oya kubera ko buri umuziki ubwabo ni ururimi ndetse ntabwo Despacito bisobanuye iki Despacito ntabwo ari ikibazo abafana barabikunda bakabyumva kuko nzi ko twumva ngo wobagana amsta nk'ibyo ni ibiki akomba numva ari cyiza kibyinitse bien numva ari byiza so umuziki ubwawo ni ururimi nta mbogamizi nini irimo gusa nifuza ko n'abantu batavuga ikinyarwanda bajya bumva ibintu turirimba kandi nunabireba na ibintu natangiye mu minsi ishize kare nigeze kubivugaho nabikoranye gahunda yo kugira ngo n'abandi bantu bumve umwimerere uri muri Bruce Melody ariko nanone babashe no kumva ibyo ndi kuvuga kubera ko n'ubundi abanyarwanda b'iwacu bakunda Chris Brown ujibona ukuntu abakobwa bose bicaranije ngo baby rouge no nta barabyumva n'ubundi Rwanda n'itambarara abantu barize si nkatwe nako nkamwe yego so gukora icyongereza ndabikora ibyo pfunwe nzajya ndi gutwaza nyamara ryakunaniye kuri soma noneho abo banyarwanda bacu bakunda abanyamahanga ndabizi neza ko nibyacu babikunda ko na Catherine barayikunze n'izindi barazikunze na za Budabi icyongereza baracyumva n'abatacyumva akabiti barakumva kandi dufite n'izindi ndirimbo nyinshi z'ikinyarwanda hari abantu batekereza yuko ngo indirimbo iri ari international sound ngo ari ibintu ngo abanyarwanda batazakunda ngo kubera yuko ngo ari ikintu cya international kubera ko bari loko nicyo kibazo none se kuki bakunda Bana Boy kuki bakunda Taiki kuki bakunda Chris Brown kuki bakunda Rihanna no kuvuga ngo mureke kubirebera ngo rya mudage se ngo ntidusangira ngo ntiduhurira mu mbari cyangwa se ngo yangura no muri karitsiye oya ibintu byarenza aho kubera ko internet rikikora reka dushimire Melodiro turagushimiye wakoze kwitabira ikiganiro namwe ndabashimiye tugira ikiganiro cyiza umuntu wese uza kugikunda aze gukora subscribe kuri The Choice kubera ko murabizi ko baduhekuyemo kanyagwamwe yewe mukandeho dore Filipi tarirutse buri ibibazo yahuye nabyo nibyinshi murakoze cyane ndabashimiye turamushimiye itahi wacu Bruce ni nahangaye ikiganiro tugishyiriyeho akadomo tukwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza no kurikira gahunda za Isibo TV nitwa Irene Murindahabi nari kumwe na Filipita na Babu ndetse na Daniel Rurema tutibagiwe Skyto inkoma amashyi na Skyto igihugu Skyto yaje kuhagera n'abantu batunga baciye hano mwabonye jihadi ndetse n'abaririmbyi barimbaga gospel imana ikomeze kubaha ibihe byiza The Choice Live